Iyamumpaye Placide. Placide. Yego. Irindi? Iyamumpaye. Placide, uri tayari? Ndi tayari. Uri tayari? Ndi tayari. Ugiye kurapa cyangwa ugiye kuririmba? Ngiye kurapa. Ugiye kurapa? Eh. Indirimbo yawe cyangwa iy'undi muhanzi? Ni iyanjye. Ni iyawe? Eh. Yeah man. Stage ni yawe, duhereze, brother. Ntangire? Yego, watangira. Ah, mbere na mbere duhura muri farm, nkubwira uko niyumva nawe useka cyane. Nahise ntera intambwe kuri uwo munsi wa mbere, nkubwira ibyanjye byose, unyakira utazuyaje, ntiwigeze umpakanira, umpa ishyari rimwe nashyakaga, ntangira kugukunda. Na n'ubu sinapfusha, nariye imihanda ngumya nkudiriga inyuma, ntegereje rimwe risa ritagira inyongera. Nakwinginze duhura, mukunzi nkunda iteka, uramutse uzirikanye sinakubera igifura, njye nakubera imfura. N'ijambo rimwe rimwe risa nategereje iminsi irihirika, n'ijambo rimwe rimwe risa nategereje iminsi irihirika. Iyo hashize imyaka myinshi bavuga kuri inshinzi, nakoze nka maneko maze wegukana intsinzi. Abavuze byinshi basigaye ari abanzi. Horere usuka amarira, mukunzi, niyo twaryamo mu mahwa nakubera umuvugizi, dore ko nemeye kukubera umurinzi, wahoranye uburanga ngufata nka Boss. mupenzi. Placide. Yeah. Placide. Placide. Karame. Ni wowe muhanzi wo mu Rwanda ufana uririmba R&B? Uwo mvana n'uririmba hip hop? Oya, vuga Injyana yawe iya ya R&B. R&B, mbwira uwo ari wese wa R&B bazi. Nta ndirimbo ya Buravan uzi? Buravani? Eh. Ndayizi. Waturirimbiraho gatoya se? Imiyaga ituze, amazi areke gusuma, ngira icyo nkubwira chérie, ntabuze aho mpera, nsa nkaho naba mbeshye. Placide. Karame. Ngewe tuzahura ukwezi gutaha, ugende ushyira imbaraga mu kuririmba kurusha kurapa, kuko ubushobozi ndi kukubonamo bushobora kuboneka mu kuririmba kurusha kurapa. Hano hari abaraperi b'ibisare. Placide, nanjye nguhaye no. Impamvu nguhaye no, ukunda hip hop, mbese muri wowe ntabwo uramenya, ntabwo Ntabwo aramenya. Uramenya icyo guhitamo ushoboye. Kabisa. Kuririmba ndi kumva ubizi, hip hop nayo urayikunda, uzahitemo kimwe, tuzahora ubutaha. Ubwo kuvanga? Jya gushyira imbaraga mu kuririmba, bro. Reka kuvanga, kwivanga. Uri kuvanga injyana, ukanivanga nawe ubwawe. Ntabwo urarapye. Ngiye kumva numvise uririmbye, mpita numva ni byiza kurusha uko wari uri kurapa. Reka umuraperi, reka agire icyo atubwira nawe. Yeah, urakoze, Placide. Yego. Byari sawa, ijwi ni ryiza, rya nkonvense na kuba udafite ubwoba kuri stage nabyo ni sawa, kandi mbona ukiri mutoya, ariko mu miririmbire yawe numvaga bigenda nk'ibisigo, ntabwo nabyumvishe nk'indirimbo, numvaga ari nk'ibisigo mbona imbere. So ndakubwira ngo ugende witoze kuririmba. Hano ni muri competition, hari abaririmbyi benshi cyane babizi, ugiye guhangana nabo. Uzaze ubutaha warabashije kumenya ngo niba ngiye kuririmba R&B, ndaririmba R&B, mbashe gukompeta n'aba ngaba. Ndaguha no, ariko nizere ko ukwezi gutaha tuzahura bimeze okay. Genda ushyiremo imyitozo kabisa, sibyo? Yego. Sawa, wakoze kwitabira irushanwa. Namwe mwakoze. Yego.